numubyeyi witwa Musanabere Irene usanzwe usabiriza mu bice bijye bitandukanye by'umujyi wa Kigali uvuga ko ku munsi w'ejo yaje gutuma umwana we kujya kumesa w'imyaka 14 y'amavuko bikaza kurangira uyu mwana aguye muri Ruhurura yamaze yari arimo aramesera mu maza akitaba Imana nk'uko asobanura uko byagenze nakodesha aganyaganye inzu y'inzu y'ayajyanye no kwa hanze aho nagiye akamva nyine naraga hanze inkona yatatanze ari mu mujyi kuri ya nzu y'irya yase hashika ngo ngo agiye kumesa ati ngo n'ubundi n'ubujya kumesa no kana yari kumwe ati n'ubundi n'ubujya kumesa neneho n'umuntu n'umuntu wakumesa nawe n'inyinyi ndaho nawe n'igihundi ngiye gusaba umuhanda neneho nze kuza n'ingombaga n'umva yabaye ujya kurya ugiye n'ingo bahageze hanga ngo byarangi yihangane ina akona katabaje ngo kayi kagiye nwo Kanga Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagaragaza yuko uyu mwana yaza gutabarirwa igihe atari kubasha kuba yava kuri isi y'abazima. Urupfu rw'umwana ruratubabaje pe. Ariko ikintu giteye agahinda nokora nk'abaturage bahuruzwa ko umwana agize ibyago ari gupfa hakabura umuntu wamutabara kandi bari bari hafi. Yari gukira yari kuvamo. Iyo bamutabara ko kanya yari kuvamo. Ngo nabafundi bakoraga nk'anya uko nabyumvishije bakorera babashinwa bakoraha. Ntabwo bikwiye ibyo bintu rwose buri wese yakagombye ku jisho rya mugenzi we ajya agerageza kuba yatabara ibingibi ntawe bitabaho nta muntu w'umunyarwanda ukwiye kubona ibintu nk'ibingibi byaba ngo yabura kuba yatabara turagaya umuntu waba arabibonye akaba yabirebesha amaso ntagire icyo akora nanjye najyaga mubona agenda no mu kamenge hose mubona asaba n'uriya mwana we ariko ngabona ari abantu batishoboye Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru umurambo wanya kugendera rumaze kuba waboneka gusa umubyeyi akaba yagaragazaga ko nta bushobozi afite bwo kuyashyingura uyu mwana akaba ariwe yahera agasaba abagira neza kuba bamufasha kugera ngo uyu mwana ashobore kuba yashyingurwa mu cyubahiro Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara Iyo ugeze kuri ubu bwiherero rusange bwo muri santire y'ubucuruzi yo mu Nyanga mu murenge wa Kinoni wa karere ka Burera utungurwa no kuba bwarafunzwe waganira n'abaturage bakavuga ko hashize igihe kinini bwarafunzwe ikinga kaba ari ikibazo kibabangamiye cyane nyine ubwiherero ubwo barabugubatse bwubatswe vuba no bukora nk'ameza ne bageze barabufunga none si kubufunga mwa bushire hiki mwabusize ngo umuturage urukunwa nakubirwa aje hariye none si reka nkubwire zamaje kugasoma ninza gasangura asobye hari kandi baze none ni masoba yararwaye mitezi amaje kuhava ko kanya nje niranyinje ndumugore ni kibazo kugyanga mu bufungi kibazo nyine kirabangamye kubera ko urabona niba iri soko rya rubatse ubwiherera abantu bagomba kwihagarikamo mukaba mwarabufunze kandi buri kwisantire none ubwo batekerezaga ko abanywera hano mu isantire bitumaye nangwa bihagarikaye ahangaha tuze gusoma gasuruti batwavunitse tugakeneye none twagere igihe cyo kwihagarika tukaburahani twihagarika kubera ko imisani bayifunze tukihagarika no mu bigori kandi imboga ziri kumera mu kanya bakazijyana mu isoko ugasanga turi kuzigura amafaranga kandi imisani zihari nicyo kibazo tugira Aba baturage baravuga ko kuba ubwiherero rusange bwo muri isantire bumaze igihe bwarafunzwe ngo biteze umwanda mu buryo bukomeye kuko ngo hari abaturage babura uko babigenza bakihereraho babonye inyuma y'amazu no mu myaka y'abaturage iri hafi aho ku buryo ngo isuku yo muri isantire isa naho ari ntayo isuku ni nkeya ni nkeya rwose twe n'ubwite usobaho ubonye ni ukwihagarikaho ubonye niko bigendaga ari gukora ibikomeye iyo byakomeye Nuko iyo hijya mu bigori kubera ko bese baba barazifunze. Inuko abimeze. Biteze umwanda. Iyi biteze wabigenza ute? Nusi urubona zidafunze. Nusi sini yagaritse ari yagarika ari akamera imboga ni inyanya mu kanya bakazigurisha mu isoko abagore bacu ugasanga bari kuzigura. Ubwe nk'abaturage nyine bitugira hingaruka bura niba namaze kunywera hano. Ndirukanka ngashaka iyo nihagarika guhafunze nawe ni mwibazi umuntu ashobora kwihagarika nawe ari yaranje nta ubwo yahagira isuku se abantu
Poli urebye mu nkengero wasanga hari isuku. Ni isuku kuko ari imisarane bayifunze urumva nta suku ihari. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko ubwiherero rusange bwafungurwa bukongera gukoreshwa kugira ngo abaturage bo muri santire bajye babona aho biherera bityo bigabanye umwanda. Icyifuzo nuko mwatugira ubuvugizi bakongera bakayifungura. Umuntu wese akisaba barasiga. Bafungure hano. Nuko hafungira iki? Amatuwarete asanzwe yaba isoko bayafungure abaturage bagira umutekano. Mutwe nuko abayobozi bazadukora ubuvugizi bagakingura zino za toilette umuntu akabone na hano yihagarika. Nemeye Elia ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ntaruka isantire y'umunyanga iherereyemo. Yavuze ko impamvu ubwiherero bwabaye bufunzwe ari uko bwari bwarangiritse, hagati aho ngo hakaba hategerejwe ku bwasanwa mu gihe cya vuba kugira ngo bwongere gukoreshwa nk'ibisanzwe. Ubwiherero rusange mu minsi yashize bwagize ikibazo, noneho abantu baza kuwangiza biba ngombwa ko uhagarikwa. Harimo ibindi bikoresho bikiburamo, akarere katwegenye ko kagiye kubusana. Mu makuru twahawe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nuko ngo mu mpamvu nyamukuru zatumye ubwo bwiherero rusange bwo muri santire ya Nyanga buba bufunzwe ngo ni uko rwiyemezamirimo wabwubatse yari yarabwubatse mu buryo bwa kizungu, kandi abaturage bo muri aka gace batabumenyereye batazi n'uburyo bukoreshwa, maze bituma babwangiza butamaze kabiri. Kuri ubu rero ngo bikaba bisaba ko bwavugururwa maze bugakorwa mu buryo abaturage bashobora kubukoresha bitabagoye. Gaston Irembere, BTN TV. Ni ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Nyamasheke ku kirwa cya Mushunga dusanze abarobyi bavuga ko kubera gusabwa na rabu gukoresha imitego ya gatandatu ndetse n'icyerekezo baretse kuroba. Ibi ngo byatumye bamwe mu banyeshuri bareka ishuri kubera ko ababyeyi babo babuze ubushobozi bwo kubagurira ibikoresho, ndetse ngo no mu ngo ubukene baravuze ubuhuha. Ingaruka bitugiraho nuko nta bushobozi tuba dufite bwo kugura indi, ariko iyo ngiyo ya gatandatu isabwa n'ubundi tuyishyizemo ntabwo izo sambaza zabonekamo, kuko yo aba ari minini cyane kandi sambaza zirimo n'ubundi ari ntoya, arizo zigirana n'iyo ngiyo ya gatanu na kane. Abana ntibari kujya ku ishuri, abandi amakayi minerevare ni ikibazo, kandi niho twakoraga na mituweli n'izindi mfashanyo zose zidufasha mu buzima bwacu dufite kuri iki kirwa cya Mushunga. Ikibazo cy'uburobyi cyarahagaze tewe na rabu na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Ingaruka dufite ni uko abana ntibari kwiga neza kuko ibikoresho byarabuze, ndetse n'abaturage barakennye muri rusange. Yego. Muri ko bari batunzwe n'umwuga w'uburobyi abenshi 95% bari batunzwe. Imitego ya gatandatu dufite gatanu gatandatu yo nta wawugura, kuko n'ubundi murabona amata hari ni menshi, ariko sinaha gusa hari ibindi byambu hari nko nanda arenza ngaya. Nta muntu washora 5,000,000 ku mutego nta kintu ari buvanemo, twese tuba dukeneye inyungu. Ariko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ndetse na rabu ubuvugizi mwadukorera nuko ntamwe mukora umwuga w'itangazamakuru mwumvwa na benshi kandi bikagera aho bigomba kugera vuba. Icyifuzo cyabo barabyo nuko rabu yabemerera gukoresha imitego ya gatanu kuko ngo gatandatu ntacyo bafatamo. Icyifuzo cyacu nk'abarobyi nuko badusaba ko mu gihe tudashyizemo gatandatu twashyiramo imitego y'ibyerekezo, ariko icyerekezo kigaburira abantu babiri, kandi mu gihe uyu mutego w'ikipe ugaburira abantu icumi, ese ba bandi 8 ko ari nta bushishozi wenda baba babyiganye bo bazagaburirwa n'iki ko bazatungwa no gusabiriza ndetse no kujya kumuhengeri kwica abantu? Murakoze. Icyifuzo nuko leta yabidufashamo na rabu namwe abanyamakuru mukadufasha kutuvugira kugira ngo nibura badufungurire tubone uko twabona imibereho nk'abanyarwanda. Nzwe n'umwuga w'uburobyi. Cyo twifuza rero nk'abaturage batarabo kuri iki kirwa gusa, abaturage bo ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu, icyo twifuza nk'itangazamakuru kuva mwadusuye, turifuza ko mwadukorera ubuvugizi kijyanye ni batubwira ko imitego ya gatanu gatandatu itemewe, bakenera ko twakoresha gatandatu, ariko gatandatu nta kintu tubona muri iki. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke w'agateganyo Muhayezu Joseph Desire
avuga ko bakiri gukora ubushakashatsi kuri iyi mitego gusa basaba gukoresha iyo ngiyo. Yagize ati “Abarobyi barakomeza gukurikiza amabwiriza ya RAB igihe ubushakashatsi buri gukorwa kuri iriya mitego abashakashatsi bazagaragaza ibyavuyemo. Ingo zirenga 1989 zituye kuri iki kirwa cya Mushungo n'abaturage bagera kuri 700 cyakora 98% kw'ijana bakaba batunzwe n'uburobyi bakabasaba ko bakomorerwa bakabona imitego ihendutse nabo bakiteza imbere. Akimana Ernest BTN TV ku kirwa cya Mushungo mu karere ka Nyamasheke.